uyu mugore wenda ndaza kubabwira ibye nubwo ntabisoma nabivuga mu mutwe. Yashatse ubutane aravuga ati ndifuza gutana n'uwo twashakanye. Ubwo yari yagiye kugisha inama umucamanza umuavoka aramubwira ati ndifuza gutana n'uwo ntashatse ariko ndashaka kugenda mukomerekeje musigiye igikomere atazibagirwa mu buzima. Uyu mugore rero reka we muvugeho bikeya. Ni ku ipaje ya 90 baravuze ngo je vais le divorcer. Ni ko yavuze ati ndashaka ubutane. Une femme en mère de son mari va consulter un avocat pour initier un processus de divorce. Umugore warubanye nabi n'umugabo we yagiye gusaba inama mu avocat ariko icyo yashakaga bwari ubutane. Non seulement je veux le divorcer, mais je veux aussi le faire souffrir le plus que possible. Ubutane ndabushaka ari kubwira mu avocat ariko icyo ushaka cyane ni ugusiga mubabaje mukomerekeje. Niko uyu mugore avuze. Yari mwiza yari mubi. Vous voulez donc faire souffrir votre mari avant de divorcer de lui? Le pauvre avocat, umu avocat ati urashaka gusiga umusigiye igikomere imbere yuko mutana. Umu avocat rero yaraza ubwenge cyane yaravuze ati uyu mugore asezeye uyu munsi. Umugabo we yavuga ati amen, si icyo nkizi Imana yakoze. Hari ikibazo cyavuka se ukize umukize. Reka mwumve inama muhaye. Très bien, ni byiza, je vais vous aider, ndagufasha. Le tourner chez vous et agissez comme si vous l'aimez vraiment. Louez ses qualités, soyez tendre avec lui, essayez de lui faire plaisir dans tout ce qu'il aime. Mugore umwavoka arareba ati uyu mugore asezeye atya nta muti waburimo, nta n'inama nabamuhaye. Aramubwira ati wa mugore we inama ngiye kuguha uyiteho. Kubera ko mutigeze mugirana urukundo, mutigeze mubana neza, ndagusabye buretse kugenda. Hinduka. Ndagusabye subira mu rugo, uhindukeho gatoya. Ikintu cyose utamukoreye, ndagusabye genda ugikore. Umukunde, umwiteho. Uri kubyumva? Nurangiza mu gihe gitoya uzamusezereho. Impamvu arayimubwira ati nuko bunubwiye mumeranye nabi, avuga ati ni sawa, ariko two tuntu dukeye uzamusigira mu gihe gitoya nitwe yasigara yibuka tukamubera igikomere. Ibyo yaramubwiye se si ukuri? Umugore ngo yaragiye arabikora, umugabo akitegereza si uyu ni we, avuga ati reka ndebe ejo ko yongera. Ejo bikarushaho. Umugore agahe akagenda, umugore nawe akabona umugabo yahindutse yamukunze, bikaza. Bagenda babumwe. Reka mwumve umwavoka yange aramubwira ati iyo icyo gihe nguhaye nikigera fete explose la bombe, uzahere ko nubona yamaze kukugirira icyizere, yagukunze, yakwitayeho, mbese mwabaye mahwe. Wa mugore wenda gusabye uzamubwira uti mugabo wanjye nkunda, twabanye igihe kirekire wenda mu bibazo, ariko ubu ngubu nta bibazo twari twifitanye, urabeho ndagiye. Ariko reka nsome hepfo kuko ibyo ngibyo nabivuze. Ibindi nabivuze reka nsome hepfo. Deux mois se passa et l'avocat voya que la femme ne lui donne pas de signe de vie. Amezi abiri arashira atekereza abantu bari babanye nabi bari gutaha. Amezi abiri arashira umugore yaracecetse yararyumyeho. Umwavoka aramuhamagara. La père au téléphone aramuhamagara. Madame, vous toujours divorcé? Umugore yaramwitabye aramubwira ati na n'ubu uracyashaka gutana? Umwavoka amuhamagara. Umugore icyo yamushubije aramubwira ati divorce, gutana? Qu'est-ce que vous voulez dire? Ubwo se urashaka
kuvuga iki cyangwa kugera kuki umuvoka baye na nayu je ne changerai pas cet homme pour tout l'or du monde nta zahabira bagirana mwisi yandutira uyu mugabo ngo nyimugura hepfo uzakomeza gusoma hepfo aravuze ngo uwari we wese abishatse abishatse yahinduka kandi ugahindura mugenzi wa nana nanirana wewe ku ruhande rwawe bibiri iravuga ngo ubane n'abantu bose iki amaho niba ari n'umusaraba uzabikoreye kugeza imperuka